nkagenirwa mu mashyamba ndi gusenga Imana irambwira ngo ndakubabariye ariko inkoni yo sinzareka kuyiguhana kuko nibaza inkoni zamana byarancanze birangije ndaguma ndasenga nkayisaba ibikoresho by'umwana nkayisaba nanjye uko nzabyara arumvire mu bintu byo ngibyo iyo utegereye Imana ushobora no kwapfira nje ubundi ndashaka kubwira abantu bajye babanza gushishoza ndetse bazirikane ijambo Imana iba yaravuze jyewe ibyo byose nase mbyirengagiza papa w'umwana azasanga aho nigaga ndangije kwiga arambwira ati rwose naje gusura ariko nyine kuza ahangaha mu mwanya wo gutaha twari gusoza nk'uyu munsi ejo tugataha inzira mwene data iragoye cyane ariko kuyicamo mana biraruhije iri mwama wa meshi umwerira mujomba akahita subira inyuma mana turengere ndavuge ni rwose wa mana we ndamusengera mufata n'amasengesho cyane birangije Imana irambwira ati siwe ubwo nza kubona ishuri ry'imyuga birangije ndavuge ni buriya nizo nzira z'Imana icishije kugira ngo uriya muntu tutabonana buriya tutazagwa mu cyaha cy'ubusambanyi rya shuri ngiye kuryiga kurya ry'ubuntu Imana irambwira ngo sigaho rashe nta mugisha urimo birangije ngenda hanyanyaza mbwira Imana wa mana nzagukorera amashuri nize uzayaha agaciro gute waretse ngashyiraho n'umwuga wari warize secondaire nenerize secondaire reka tubasuze tubifurize ibihe byiza aho muri hose mudukurikira umunsi ku munsi muko mujya no muduhereza ibitekerezo turabashimiye turacyari mu karere ka Kayonza aho tuba twagiye dutembera dusura abantu batandukanye bagiye bafite ubuhamya bugiye butandukanye kandi ubuhamya bushobora kugenda bugungura benshi mu badukurikira nitwa Ismail Kayishema kuri kamera dufite Theogene nanone imbere yanjye murimo muhabona umuntu tugiye kuganira ntabagenda n'abataziranye reka muhe umwanya kugira ngo twibwire kandi nzi neza ko ubuhamya bye kudusangiza hari benshi bari buze kuza kumwungukiraho byinshi hari urubyiruko abakobwa cyangwa se abasore bari buze kuza kugira isomo bari buze kuza gukuramo amazina yanjye ni Uwiringiye Imana Liliane uyu ni umwana wanjye yitwa Hirokeve Liliane umeze ute se witonze cyane cyangwa ni ryavuri bari hoze bavuga ko rikora bya bindi oya nikomeze niko nami no kuva kera nibyo umeze ute se mu buzima busanzwe buzima busanzwe ubu ndaho ndaho rwose ndashima Imana uri n'umurokore umurokore cyane sengera muri he dini sengera mu dini bita Christian Church. N'umuririmbyi ariko. Iyi ndi n'umuririmbyi. Yewe ushobora kuturirimbira hagati tukumva. Nta kibazo. Iyi nzira mwene data iragoye cyane ariko kuyicamo mana biraruhije iri mwama wa meshi umwerira mujomba akahita subira inyuma mana turengere uko ufite indirimbo kagufi cyane ntacyo wenda ni yawe mu ndirimbo uririmbye numvishemo hari aho uvuga ngo hari nginzira tugenda harimo amahwa ajombana hari amahoro ahura nayo akakujomba nahuye nayo nka yahise nahuye nayo mu byaha wakoze ibyaha cyane narabikoze
Kumbona ukiri muto wabikoze ryane? Narabikoze ko nari umurokore nza kugwa. Byagenze bite kugira ugwe? Naje kugwa Imana yarambwiye amasezerano rero nkabona byaratinze. Mva ko nakecere izindi nzira. Sa nk'utubwira tubwire Imana yambwiraga ko izankorera iki ngiki mbona kiratinda kandi njye nkora ibyo yagombaga yansabaga gukora mbona bitinze nicira inzira muri ubu buryo. Imana yarambwiraga kizanyambika ntacyo nzabura ndetse kambwira yuko izankoreshereza n'ubukwe. Hari muhe mwaka? Hari mu mwaka kuva mu mwaka 2017 kugera mu mwaka wa 2022. Kugira uvuge ko amasezerano yawe yatinze haciyemo igihe kingana iki wategereje? Umva kuva muri 2017 kugera mu 2022 urumva numva gatinze. Imyaka itatu amasezerano yaratinze? Numva gatinze bitewe n'ubukene. Uri umwana w'umukobwa biba bigoye. Nta babyeyi wari ufite bagufasha? Nari mfite umubyeyi wanjye ariko nawe agasenga, nawe kugira ngo abone ikintu ari ukubanza agasaba Imana. Nk'isezerano muyo Imana yaguherezaga, mu masezerano Imana yaguherezaga, nk'isezerano wumva ko wifuza ko ritebuka gusohora ririhe? Cyane cyane numvaga ko numvaga Imana yankorera ubukwe. Kubera iki? Kuko numvaga bukaze cyane muri famiye, numvaga ikintu gikaze cyane mu muryango wanjye. Mu muryango wanyu nta bukwe bwakunze kubamo cyangwa nta n'ubwabayemo? Nabwahabaye. Nabukwe bwahabaye bwe numva kuri njye hewe ari nk'ikintu cy'igitangaza cyaba kuri njye. Uca mu isezerano wicira inzira? Naciye mu isezerano ndagwa. Uyu niwe mwana wa mbere wabyaye unyuze muri iryo sezerano wiciyemo? Niwe wenyine nabyaye. Byagenze bite nk'umuntu w'umurokore wakundanye n'umuntu udakijijwe bituma gutura mu bishuko cyane nawe wamugushije? Twaje gukundana noneho Imana ikambwira ngo stop, sigaho. Nkayibwira ko hari benshi nari naranze, nkumva nkamubona ngo nta kibazo. Nkayibwira wa Mana we nibishoboka. Ndamukunda. Ndavuga nti rwose wa Mana we ndamusengera, mufata n'amasengesho cyane. Birangije Imana irambwira ati siwe. Ubwo nza kubona ishuri ry'imyuga. Birangije ndavuga nti buriya nizo nzira z'Imana icishije kugira ngo uriya muntu tutabonana buriya tutazagwa mu cyaha cy'ubusambanyi. Rya shuri ngiye kuryiga ko ryari uryubuntu, Imana irambwira ngo sigaho, rashe nta mugisha urimo. Birangije ngenda hanyanyaza mbwira Imana, wa Mana nzagukorera amashuri nize uzayaha agaciro gute? Waretse ngashyiraho n'umwuga. Wari warize secondaire? Nari narize secondaire senior 3. Ubwo mbonye uwo mwuga wari uw'ubuntu, Imana irambwira ngo sigaho. Nigaga kudoda. Imana yambwira ngo sigaho, nta mugisha uriyo. Ndangije ndavuga nti wa Mana we, ko ibyo ngerageje gukora byose ubimbuza, nzakora iki? Irambwira ngo hariya ni amahoro ariyo, ni amarira, ni umuborogo, ni agahinda kenshi. Birangije ndabyanga ndagenda njya kwiga. Ngeze ku ishuri nangiye kwiga mbona ni byiza, ndasenga ndavuga nti nzirinda. Ishuri ndirangije, nibwo
neza no wenda y'umwana. No kuvuga ngo papa w'umwana mwahuriye muri ibyo bintu bigaga byo kudoda. Nje bundi nshaka kubwira abantu bajye babanza gushishoza ndetse bazirikane ijambo Imana iba yaravuze. Jyewe ibyo byose nase mbyirengagiza papa w'umwana azansanga aho nigaga ndangije kwiga. Arambwira ati rwose naje gusura ariko nkeneye kuza ahangaha umwanya wo gutaha. Twari gusoza nk'uyu munsi ejo tugataha. Nirengagiza ibyo Imana yambwiye bisa nk'aho bihanaguritse mu bwonko. Ndavuga niwe ndabona ari wabona arizo nzira wenda. Ndabwira ni buriya urukundo ankunda uko ndubona yanyitagaho ku ishuri buriya dushaka kwita tubana mama kumva nishakiye umugabo. Noneho birangije rero ndagenda nyine bigenda gutyo mba mwahinda y'umwana. Wamusuye muri ghetto tubwire neza kugira ngo n'abandi bakobwa bafite inzira byanyuzemo kugira abandi bakobwa nani babona izo nzira zirimo zisatira bazitonde. Namusiye muri ghetto y'abagamo. Nawe yari umunyeshuri yakoraga akazi. Yakoraga akazi ka leta. Yego. Musanga ku ishuri musanga muri ghetto y'abagamo rero. Ntwari ndayo uyu mwana. Yakoraga kahe kazi? Ntabwo ari ngombwa muvuga akazi yakoraga ariko umukozi wa leta. Ubwo wasanga ari umusirikare nibo batinyitse kuvuga atazakurasa. Bijya bibaho ariko burya ubuzima bwose umuntu anyuramo hari ubwo akuramo isomo ari nayo mpamvu uyu munsi turi kumwe. Nyine uburyo bwose byanyuzemo ariko ndabona ufite umwana mwiza nta kibazo kandi twizeye ko Imana ifite imbabazi nyinshi izakugaruka ikakugirira neza. Ahubwo icyo nenda kukubaza ni iki ngiki, hari ubwo akenshi umukobwa n'umusore yereka umukobwa urukundo bakiri guteretana akamwizeza ibitangaza nzagufasha ibi ngibi, we mumaze amaze kumenya ko yagutenda yakomeje kukwita aragufasha? Igihano cy'Imana ntabwo cyavuze. Yahise Imana yahise isa nk'aho ngira ngo ninjye yahane. Birangije papa w'umwana wanjye asa nk'aho anyirengagije aranyihorera telefone ayikuraho ndaceceka ariko umutima ukajya umbwira ngo ni igihano cy'Imana kuko nari narayikoreraga nararimbaga umva kare ni igihano cy'Imana nabonaga ariko Imana yabishatse. Ese wari umuramyi mu rusengero? Nabaga muri worship team mfite na korali nyobora. Ese ariko utacitse intege wongeye ugaruka mu nzu y'Imana? Ubu ngubu ubu ndiyo nayo niko nabivuga. Numva ndi kumwe nayo bitewe n'ibyo n'ibihano nagiye mbona. Nari maze kukubaza ngo akenshi hari uburyo umusore yakundana n'umukobwa agenda mwizeza ibitangaza ariko nyuma yo kubyara akaba yamutererana, wowe kuri wowe byagenze bite? Nanjye ndamubwiraga ko nta kibazo kizavuka noneho maze no gutwara inda arambwiye ati nta kibazo rwose njye umwana wanjye umbabarire kuko numvaga ko kuko nari ndi umunyabyaha numvaga ko kuba ntwaye n'inda yanavamo niko nabitekerezaga numva yanavamo ariko papa w'umwana akambwira ngo umuntu uzakugira inama yo kunyweramo inda simbishaka ndashaka umwana. Umva ko ari umuntu turi hamwe. Haciye igihe kingana iki umwana avutse? Papa w'umwana se ho haciye igihe kingana iki wenda munavuganye? Kuva ku kwezi kwa mbere kugera mu mezi abiri nibwo papa w'umwana yahise akoraho telefoni aranyihorera. Birangije urumva mu mezi abiri mpaka amezi icyenda nari ndi mu bintu biteye ubwoba mu bintu bikaze mbabaye ntekereza umwenda w'umwana ubu waninda namubona hafi
mama wanjye mbura ukuntu umuganiriza nkubwire bya bintu biteye ubwoba kuri njyewe. Mama wawe ni pasiteri, ntabwo yabyerekwa kandi akaba afite n'impano, ntabwo yabyeretswe abikubaze. Mama yari yarabibonye n'undi mbere, yari yarabibonye abona ari utwite, ndetse naho umwana yakiniraga akabyumva, noneho arangije aza ko Imana iza kumwereka ko ari njyewe ugiye gutwara inda. Kubwiye gute se? Yarambwiye ati Liliane, nubwo ugiye kwiga iryo shuri ariko ubu ugiye kwiga uzatwara n'inda, kuko Imana arabinyeretse. Ndabwira mama, ntabwo nzatwita rwose, reka njye kwiyigira. Bisanzwe impano ya mama wawe urayemera cyane? Mama ndayemera, ko ndanamutinya. Ndayemera cyane cyane, kuko ibyo atubwira byose bijya bidusohoreraho. We ntabwo uri umunyempano nka mama wawe? Ubu ngubu bimwe biraza. Ntasigaye werekwa. Wari umaze kutubwira kare ngo ubu ngubu Imana uri nayo, uri kukubwira gute? Ubu ngubu Imana, ubundi kuko ntwara inda, papa umwana amaze kunyanga, nahise negera Imana ndasenga. Noneho nkagenerwa mu mashyamba ndi gusenga, Imana irambwira ngo ndakubabariye, ariko inkoni yo sinzareka kuyiguhana. Nibaza inkoni zamana, byarancanze. Birangije ndaguma ndasenga, nkayisaba ibikoresho by'umwana, nkayisaba nanjye uko nzabyara. Urumva uri mu bintu mubyo ngibyo, iyo utegereye Imana ushobora no kuhapfira cyangwa ukaniyahura. Ubwo rero njye nagerageje kwegera Imana, Imana irambwira ngo ako igihano kirakwegereje, inkoni yo nzayiguhana, niko yambwiraga. Iyo urebye inkoni Imana yakubwiraga icyo gihe wari utwite, ubona iyo nkoni yarayikugezeho? Inkoni iyo narayibonye, naje kubyara aka bebe, nkabyara gafite uburwayi. Ubu uyu mwana afite ubuhe burwayi? Afite uburwayi dusaba twe turi hano hejuru, kuko twinanga. Kwa muganga se bakubwiye ko kuba udusaba turi hejuru bishobora guteza ikihe kibazo? Barambwiye ngo agejeje imyaka 7 twahita dushya, ntazabyare. Hari icyo bakubwiye byibura bashobora gukora kuri buriya burwayi bwa Kevin? Nagumye gusenga Imana aho ngaho, nagumye gusenga Imana. Imana irambwira ngo ngiye ncishaho inzira aho zitari, inzanira umuntu araza w'umuganga, wenda sinzi namuvuga mu izina, bamwita Fazili. Arangije aranshyigikira, birangije baramubaga agace kamwe, aho niho yagarukirije we. Agace kamwe barakabaga bagashyiramo, hasigaye akandi gace. Niyo ndi gusenga Imana kugira ngo nabyo izabigenze neza. Ubwo buvuzi bwo kubaga umwana bwatwaye amafaranga angana iki? Bwatwaye amafaranga menshi, kuko uwo mama we ni nawe ufite na za gitansi. Uko byagenda kose birahenze ku buryo wowe utabishobora ku bushobozi bwawe, cyangwa na mitiweli yabikora uzagerageza? Ntabwo nabishobora, kuko ni za Kanombe. Mitiweli ntabwo ibikora? Ntabwo ibikora. Reka twizere ko hamwe n'abantu barimo badukurikira bakareba aka kana kuri kamera za Vision TV, mu kugira impuhwe kuri benshi bafashije, ushobora kongeraho n'umwana nawe ukaba wamufasha kugira ngo byibura kano gasabo k'intanga kandi kabatarabaga basubize mu mwanya wako, byibura abe yavuzwa abone ubuvuzi bukenewe n'abo mwana nabonye ari mwiza kandi Imana izamukuza. Ubu wabashe kubabarira papa we? Kubwo gusenga numva namubabariye, nukuri naramubabariye rwose, naramubabariye cyane cyane.
rero uravuga ati mu muryango wacu nta bukwe burabaho burabamo reka uko byagenda kose nayo nifate nitware neza nzakora ubukwe ubona ubukwe buranze mu byukuri hari n'abandi bakobwa nabifuza ubukwe ariko bashobora kurangara gato cyane ntibubi wababwira iki ugende kubyakubayeho ndashaka kubabwira yuko Imana nibikubwiye ubukwe komeza bihangane ugume gusenga udatekereza ibyo iby'inyuma kuri umukobwa biragoye udatekereza nka mavuta ndayakura heje ku nziza ngo uyirebe umvura yifuje ugume usenga Imana uzirikane rya sezerano nzi neza ko Imana ibwa kwizamukorera hari ikizere ufite cyuko hari umusore wundi ushobora kukubengukana ukamukunda mugakora ubukwe cyane rwose cyane hubwo tayinwa mu Rwanda ubikizere gikurahe kubwo gusenga ubu noneho rwose ubu ndahagaze ndi kubwira Imana ndashaka kunkorera ubukwe noneho kuba nanabyaye cyagiye nari umukobwa byari ibintu noneho bifatika ariko kuba noneho nanabyaye benshi barabyumva kumva biragoye ariko ubu ndi kuyibwira ndashaka kunkorera ubukwe no kuba narabyaye cyane rwose sakarande zo mu miryango Imana izi kuzica buse wemera ko mu muryango wanyu harimo karande ndabyemera cyane uzazisengera ko zizagenda kandi nimenyetso turi kubona ko ziri kugenda habaye hari abasore benshi barimo bagukurikira bagiye babyara n'abakobwa bakabihakana kuko uzimvune byo kurera uri umwe kandi bakagombye kuba ufite undi muntu wakagufashije cyane ko aba yaranabikwijeje mu gihe cy'urukundo haba hari abasore bagiye bahemukira abakobwa muri ubwo buryo bwo kubatererana abana cyangwa se habaye n'abandi basore bakureba ariko bari bafite umutima wo kuzabikora ni iki wababwira aka kanya ugendeye ku mvune uvunika namubwira akegera wa mukobwa bakoranye cyacyaha ko nabwo byaciye mu mucyo neza bakoranye cyacyaha akabasha kumwegera bakarera wa mwana akabasha no kugira agaciro ndetse akabasha kumva ko afite ababyeyi babiri nubwo batabana ariko akaba yamubona hafi namubwira akaba yakegera wa mwana cyane ko abafite agahinda kenshi ubu papa hero aje wamubabarira mukabana nk'umugore n'umugabo kumva ko wamubabariye oya kubanaho ntago byakunda kuko ubu mfite amasezerano mashya y'Imana ya iri kumbwira nago rero papa hero ubu ngubu yaza ngo mwemere ndi gushaka ibishya amikino fite no era amikino kuko ndi gushaka ibishya ibunga Imana ikunegurira ibindi bishyashya kuko niba adakijijwe ngo yakira agakiza ntabwo byakunda rwose wabibwirwa n'iki se ko wumva ko n'ubwa mbere akubwiraga ko akishijwe oya ubu naramumenye ntakintu yambeshya yaza amavi yayo arimiza mu butaka akarazamura amaboko ukamubabarira koko Oya. Ntabwo ujya ubabarira. Yaratinze. Naramubabariye. Ariko ubu ngubu yaratinze. Ubutumwa wamugenera aka kanya no kumubwira ko yatinze? Namubwira ko namubabariye. Gusa hari hose yumve ko namubabariye. Ibyo yakoze ni karibu ku mwana we rwose. Rero turimo dusatira umusozo. Inama wayitanze ariko birashoboka wenda hari ikindi jambo ryari kuri ku mutima ushobora gusangiza abakiri bato kuko hari imyaka umukobwa agiramo akavuga ati imyaka sinabura umugabo ariko bikamera nko kuba afite ubuzima bwe mu kiganza ashobora kubugira bubi cyangwa akabugira bwiza niyihe nama yindi watanga n'ibihari cyangwa se n'ibizo watanze zihagije ubwo nabwo tukagira ubundi buryo dusoza musenga kuko watubwiye ko uri umuririmbyi kandi uri n'umunyamasenge inama nabagira ni uko bakegera Imana kuba
ku bakobwa batarabyara bakegera Imana bakabasha kwegerana nayo Imana ikabasha kubakorera ibyo bifuza ndetse n'ubwo bukwe wumva ko akeneye ubukwe Imana ikabasha kumukorera ikindi nabwira ko bakobwa nabo babyaye bagomba kwegera Imana wumve ko babye ngo wumve ko agomba kwishora mu bya by'ubusambanye bagomba kwegera Imana Imana ikabashyigikira ikakora mu bwigunge kuba umukobwa yaba yifuza gushaka byihuse akeneye ubukwe cyane cyane nyine nawe urabise uko ari umeze ntibishuko byo kuba yatwara cyaba yasama inde imburage cyane rwose bibaho ushobora abashobora kuza ari benshi yarangiza akavuga ati ikanafata uyu nguyu cyangwa yabona ubukwe butinze nk'uko nari bwatinze akavuga ati reka mfata uyu nguyu aba ari we dukoreshanye ubukwe yarangiza Satani ikahita imufatiraho bwa bukwe bukahora apfuye Liliane rero uri mwiza icyongeye wubaha Imana haracyari ibyiringiro haracyari icyizere cy'ubuzima cy'uko ibyo utagezeho muri kiriya gihe ushobora kuzabigeraho mu gihe kiri imbere n'ukomeza kubaha Imana ariko nsoza gato wavuze ko wize imashini warangije kwiga imashini ugira n'igihe cyo kudoda narayize ariko mbura ubushobozi bwo kugura imashini imashini yose wize moteri zose kuzikoresha kuzidoda narazize imashini watangiriraho yagura amafaranga ngahe byibura ku buryo umuntu yakumva hari uburyo bwo kugukuremera gutangira ubuzima bushya nk'umuntu wize ibintu by'umwuga akagira icyo yageraho imashini igura ngahe imashini ubundi doda imyenda igura amafaranga 95 ubonye 95 wagura imashini ugatangira kudoda cyane 120 120 ndibutse uramfashije 120 warabyibagiye heruka mu cyo gihe uko nyeruka igura 95 ngari na cyara cyane uciye imyaka 2 tarabyara reka twizere ko bizagenda neza abakunzi ba Vision TV mwumvisha ikiganiro tugiranye na Liliane ariko ashobora kukugiraho umugisha mu mugisha wose Imana yaguhaye yakugiraho umugisha avuze ko mashini doda igura 120 umufashije ukamufasha ukamuremera ntekereza ko wabukoze ikintu gikomeye kandi turabyizeye Liliane mbere ni heza uzakomeze bizere Imana kandi n'ubukwe nyine wizere ko uzabukora ariko ubu ngubu uburyo wabu chakaga cyane imbere bikagutura mu gishuko ubu ngo waragabanyije ubu ngo nago nyisaba cyane ubundi gusaba kwanga Imana inkurize umwana imukize imubuzima uzi gusenga ndabizi cyane ugira telefone oya nago nyifite na telefone ugira na telefone ya mama uzi mu mutwe ya mama ndayifite mu mutwe ngayivu 0 8 93 3 3 3 isubiremo 0 8 93 3 3 3 iba kuri WhatsApp ngaho senga usoza Imana yacu Imana ikomeye Imana ikiranuka Imana ituye mu ijuru ryaherengeye tugushimiye neza n'ubutwari bwa butarondoreka n'ukuri waraturinze mu bihe byatambutse tugiriye neza waturinze mu burwayi bwendaga kutwica Umwami Imana n'utuma mukuru kw'abazima kano kanya Yesu Kristo ndi hano kuri TV Umwami Imana ndasengera buri muntu wese uri kunyumva ndetse uri no kumbona ubashe kumuha umugisha kandi ubashe kumutabara umukure mwami imana mubyo abona bigoye kandi uhindura amateka ndabizi urakomeze kugira neza kandi ubane natwe urakoze kubikoze